Rusizi haravugwa ko hari inkuru ivugwa ko a polisi y'u Rwanda ifatanijweje n'abanyerondo bari kugenda kuba diske bana cyangwa abantu bana baba DJs ku mihanda ba playing indirimbo abaturage bakishima cyangwa se ukajya kugura ya gafirme cyangwa ukaba wanagura yo n'indirimbo birashoboka bitewe n'uko ushaka kuyumva bari kuba bari kugenda bakareba mu mamashine yabo uwo basanze afite indirimbo z'inyarwanda ngo barayimwaka akayisubiza ruko ata agasubizwa mashini yiwe cyangwa ibyuma bya ruko atanze 50,000 kandi 50,000 bidafite ubusobanuro cyangwa na marisi cyo sinyemera ngo nibasanga afite indirimbo y'inyarwanda ngo niko bimeze simbyemera ndabwiye nkuru umuntu nimba ari ni mu diske bana yafukata nje nago mbyemera kubera yuko ashobora ko ari ibyo batujuje gute utujuje ko mfite machine mfite ni set ni iki ntujuje eh birahari bishobora kubujuje mbivuge imisoro iyi imisoro none se abana ntibasa kandi bari kugenda bagasa muri machine ngo basanga hatari indirimbo harimo indirimbo z'inyarwanda bakazifata none se murashaka ko twumvizaye aba bana basusurutse abantu tufite stress muri iyi mihanda nimba hari ibyo batujuje nanone reka tujye ni ibiki batujuje ko ku kibazo gihari ari indirimbo ahubwo ni mutubwire ikibazo ari indirimbo tureke kujya ku kibazo indirimbo nicyo kibazo cyangwa hari ikindi kibazo gihari kihariye tutazi oya kuko abantu baba bakitubwiye ni bivugwa burya kuko sinageze muri rusizi bishije uri kubera rero hari n'inkuru oya umu victim igihe cyose nta musi n'umwe abumunyamakosa uzanazana icyo cyo video rero nta musi n'uyu n'umwe umu victim abumunyamakosa nta video nta foto nko kuri abanyeretse foto y'uri mukobwa arare kubwira uwa mungu ati nitutararanira ijoro uyu byo na kandi kandi nta foto rero nta video reka reka ngiye nago mu gihe rero aba bana bari gutaka abandi bakaba bari kuvuga ati ibi bimeze gutya niyihe mpamvu ituma abantu badakina indirimbo z'inyarwanda kubera yuko bano bana baba DJs aho kujya kwiba bakwicara ku muhanda bagacuranga ziriya ndirimbo abaturage bakazumva keretse nimba hari indirimbo zabujijwe bakina keretse nimba hari indirimbo zabujijwe gukinwa haba ku maradiyo n'ahandi hantu hose iryo tangazo rikaba ryarasohotse bakabaza ikintu ikindi gutunga indirimbo y'inyarwanda muri mashini n'ikibazo murashaka yuko batunga izihe inkongomani indundi ko nibwo tuba twumva ikinyarwanda mbese turumva ibi ngo biri kubera rusizi da ngo ni polisi ifatanije n'abanyerondo njye sinabyemeye tu ahubwo dukeneye abantu bari rusizi muduha amakuru nyayo ejo tuzaze baduhe n'amafoto batubwire byibura kindi oya buriya amafoto cyangwa amajwi atatumwe n'urwego runaka rubishinzwe nabwo ni ikibazo uzi ko nk'iyi video nafashe ntemerewe kuyishyira hanze nanjye ndi hanze kuko abantu bagiye kundega bambana kandi niba ari no muri social media cyuko yaba bari muri social media yawe nabavuga sinabakingira ikiba umuntu ushobora kwishira nabwo atakoze icyaha cya danje cyokora mbonye umuntu yibye sinamuhishira yishe umuntu sinamuhishira ari mu bagambanira igihugu sinamuhishira ariko kumva ngo abantu bakomanye mu kabari cyangwa mu mihanda ntabwo ibyo nabicyamo baba hasi uretse no guhaga hari igihe umuntu akuzengera njyewe ngiye kujya nkubita abantu mu kabari bajya bafunga buri munsi kuko dufite abasinzi muri iyi mihanda bari yenza baranduranya uzi ko umuntu akureba akagutuka biraho kihari umuntu uzi yasinze akantuka nkamureba wari twigeze guhurira ahantu aragutukuye tujya kuri ribu urabyibuka yego njye nahise muri potinga kuri ribu baramuhamagara bahise bamuhamagara direkiti ndavuga ni rekereke aka ni agasuzuguro mfata nimero ze byose bahise bahamagara nyabingi uyu muntu wamutukiye iki atereka da kandi hari abantu babyumvise hari umuntu ugutuka ukibaza aramutse afite ikintu yakigukubita ukaba wanapfa ukavamo umwuka
Harabantu babaye ukuri hari umuntu gucaho akagusindira ngerero twumvikane mbakubita nzibanganya ibimenyetso icyo cyo mu cyumbe mutagira ngo buri abasinzi giye singe ndihana nabo tubijyamo ariko nzibanganya ibimenyetso kuko ntushobora kubona ko namudiye gute se cyewe ni gute kuza ukantu ntutse kande ndari wawe ndakudihada ariko nzibanganya ibimenyetso handi batara n'urugumo ukubita he nitonde ukubita nzibanganya ibimenyetso cyewe uraje urantutse you guys mwagiye munywanye ariko mureke mbabwire ni muzajya mubona abasinzi barwanye ntihabemo kuba bakwicana cyangwa se ngo bagakomana mujye mubicaza munababaza ibyo bapfaga musanga ari ntabyo umusinzi akwiyenzaho noneho nk'abantu bari muri social media twaragowe none murashaka yuko utwo tubari cyangwa ayo makaramba ari mwebwe muzajya muyajyamo mwenyine niko nimutubwire waje ukanywera ayawe ukareka kunsindira ege ndakubwira nti genda usindire bene wanyu sinkuzi wanakongera tukabijyamo aya no kagira amahane we kuki aba yafite ariko ese kuki uba mwumva ko umuntu atagira amahane undi ayafite muzi abasinzi biyenza muri iyi mihanda cye murasetse mwatangira ngo abantu ngo baraba ngo barabadiha ntabwo ngira arakara ubundi ko mperuka kudakubita ingabyo wari imisega ubundi baba bajyaye uyu mugani waracitse sawa hari uwo uzakubita ibimenyetso ntibisiba oya nanjye nyine ngomba kumenya ko byasibanganye ubwo nkihumeka kugukubita byanjye bya mbere bibaho ni uko mpita mpamagara ushinzwe umutekano aho ngaho agahita agusohora hanze go out kabone niyo waba ufite icupa iwa kuri tebo yawe uraritada kuko jye sinkorohera ndababwira nimutamusohora ndariremesha ndamuhamagara polisi cyangwa wigendere nakwigarisha ku muhanda ko polisi ziba ziparitse ku mihanda nkababwira nti mwaje mukankiza iri sarigo ubwo se kuba utamukubise kumukubita kurenza uko ni uku ku buzima ijigo none wakanga uri iyi modoka nanjye ndahamagara n'uyu muntu uciye kuri uyu muhanda aba ari abapolisi mufate iyi sarigoma ryananyweye ugerageje kunuka hari ikintu kitagutanga amakuru niko gukubita umuntu uzibanganya ibimenyetso ibi ngo biri kubera rusizi da ngo ni polisi ifatanije n'abanyerondo njye sinabyemeye tu ahubwo dukeneye abantu bari rusizi muduhe amakuru nyayo ejo tuzaze tuvuga baduhe n'amafoto batubwire byibura kindi oya buriya amafoto cyangwa amajwi atatumwe n'urwego runaka rubishinzwe nabwo ni ikibazo uzi ko nk'iyi videwo nafashe ntemerewe kuyishyira hanze nanjye ndi hanze kuko aba bantu bagiye kundega bambana kandi ntibari no muri social media cy'ukuri baba bari muri social media yewe yewe nabavuga sinabakingira ikiba umuntu ushobora kuyishyira nabwo atakoze icyaha cya danje cyokora abonye umuntu yibye sinamuhishira yishe umuntu sinamuhishira ari mu bagambanira igihugu sinamuhishira ariko kumva ngo abantu bakomanye mu kabari cyangwa mu mihanda ntabwo ibyo nabicamo baba hasi uretse no guhaga hari igihe umuntu akuzengera njyewe ngiye kujya nkubita abantu mu kabari bajya bafunga buri munsi kuko dufite abasinzi muri iyi mihanda bariyenza baranduranya uzi ko umuntu akureba akagutuka biraho cyangwa hari umuntu uza yasinze akantuka nkamureba hari uwo twigeze guhurira ahantu aragutukuye tujya kuri ribu urabyibuka yego nahise muripotinga kuri ribu baramuhamagara bahise bamuhamagara direkiti ndavuga ntirekereke aka ni agasuzuguro mfata nimero ze byose bahise bahamagara nyabingi uyu muntu wamutukiye iki atirekada
hari hari abantu babyumvise hari umuntu gutuka ukibaza uzi aramutse afite ikintu yakigukubita ukaba wanapfukava mu mwuka hari abantu babaye ukuri hari umuntu gucaho akagusindira nge rero twumvikane mbakubita nzibanganya ibimenyetso icyo cyo mu cyumbe mutagira ngo buri abasinzi gye sinjye ndihana nabo tubijyamo ariko nzibanganya ibimenyetso kuko ntushobora kubona ko namudiye gute se jewe ni gute kuzukantu urumutse kandi ndari wawe ndakudihata hey ariko nzibanganya ibimenyetso ha ndabatare n'urugumo ukubita he nitonde ubita nzibanganya ibimenyetso jewe urajuranutse you guys mwagiye munywa